Mbanje kubasuhuza nizere ko mumeze neza. Dukomeje na gahunda yacu yo kwihugura mu rurimi rw'icyongereza, ariko nk'ibisanzwe nababwiye yuko igihe cyose turi kwiga ururimi rw'icyongereza nzajya mbanza mbahereza interuro yo kugenderaho. Iyi nteruro iravuga ngo call me back it's urgent. Iyi nteruro mu rurimi rw'ikinyarwanda irasobanuye ngo umpamagare birihutirwa. Call me back it's urgent. Umpamagare birihutirwa. Ni ukuvuga ngo iyi nteruro uyikoresha ryari? Iyi nteruro uyikoresha igihe cyose wahamagaye umuntu ukamubura, ariko ukaba uzi neza ko umukeneye cyane, uhita umwandikira akamesaje kavuga ngo call me back it's urgent. Umpamagare birihutirwa bisanzwe. Ni nk'igihe nyine waba wahamagaye umuntu w'umunyamahanga ukamubura, ariko ukaba utazi ngo ni gute namubwira ngo umpamagare birihutirwa, uhita umwandikira ngo call me back it's urgent. Urgent ni ikintu cyihutirwa, ni nk'uko muvuga ngo urgence bimwe byo mu gifaransa. So nuko bimeze. Iyi niyo nteruro yo kugenderaho muri iyi minsi. So dufite ijambo rivuga if. Ndashaka kubigisha gukoresha iri jambo rivuga if, kuko iri jambo ni ijambo ry'ingenzi, ni ijambo ridufasha kuvuga ibintu bigiye bitandukanye cyane mu rurimi rw'icyongereza. Iri jambo riravuga ngo niba cyangwa nimba. Nimba cyangwa niba. Okay? Reka tuze tubikoreshe mu nteruro, reka turebe nk'urugero rutoya. If I get money. Interuro yonyine iravuze ngo nimbona amafaranga. If I get money, nimbona amafaranga, I will buy a car. Noneho iyi ngiyi ikavuga ngo nzagura imodoka. Nimbona amafaranga nzagura imodoka. If I get money, I will buy a car. Nimbona amafaranga nzagura, ntabwo mani nabishyizeho. Okay? Ni mpamvu nabonaga ari ngufi cyane. If I get money, uramba nabivuze namara kuvuga nkagira ngo nanabyanditse. If I get money, nimbona amafaranga, I will buy a car. Yego, nimbona amafaranga nzagura imodoka. If I get money, I will buy a car. Nimbona amafaranga nzagura imodoka. Kimwe nuko n'undi ushobora gutangiza iyi nteruro ukavuga ngo I will buy a car if I get money. Yego, ni kimwe n'ubundi. Watangiza if, utayitangiza, byose birangira bisobanuye kimwe. Byose ni ukuvuga ngo nimbona amafaranga nzagura imodoka. Nzagura imodoka nimbona amafaranga. Nimbona amafaranga nzagura imodoka. Iri jambo if rero niryo ndi gushaka ko uyu munsi tuza kwigaho. Yego, ariko mbere yuko tugira ibindi bya byose tujyamo, ndashaka kuvugana nawe ushaka kugura igitabo cyagufasha kumenya kuvuga icyongereza mu minsi 30. Dore ko icyo gitabo kiri mu ibibazo 200 byifashishwa mu buzima bwa buri munsi, uburyo bisubiza bimeze ndetse unahakana. Hamagara iyi nimero 0729401229. Yego, hamagara iyo nimero, igitabo kikugeraho byihuse cyane. So muraze kunyemera tujye mu isomo ryacu ry'uyu munsi. Ese ni gute wavuga ngo ninibagirwa unyibutse, cyangwa unyibutse ninibagirwa? Twavuga ngo remind me if I forgot. Yego, biravuze ngo unyibutse ninibagirwa. Remind me if I forgot. Unyibutse ninibagirwa bisanzwe. If I forgot, ninibagirwa unyibutse. Ese ni gute ako iyi remind me nanditse nayo harimo uyu munsi wagira ngo mfite umwuka wo kwandika nabi. Remind me if I forgot, unyibutse ninibagirwa. Ushobora kuvuga ngo wenda wait for me if you have time. Okay? Wait for me if you have
time. Biravuze ngo ntegereza niba ufite umwanya. Wait for me, ntegereza. Wait for me, ntegereza. If you have time, nimba cyangwa se niba ufite umwanya. Wait for me if you have time. So haturere n'urundi rugero mpite mbasobanurira wenda uburyo ki twajya tuyikoresha mu buzima bwa buri munsi. I go home if I finish earlier. So iyi naravuze ngo njya mu rugo iyo nsoje kare. I go home if I finish earlier. Njya mu rugo iyo nsoje kare. Yego, iyi if ahubwo ishobora gusobanura ibintu bitandukanye. Iyi if mu buryo bumwe cyangwa se ubundi ishobora gusobanura niba cyangwa ikavuga iyo. Nkuko hano turi kuvuga ngo iyo nsoje vuba njya mu rugo. I go home. Noneho hano ikavuga ngo wait for me, ntegereza nimba ufite umwanya. Ishobora gusobanura niba cyangwa igasobanura iyo. Ni ukuvuga ngo nujya kuvuga icyongereza ariko urabizi ujya kuvuga icyongereza urabanza ugatekereza mu mutwe ukavuga uti ibi bintu ngiye kubivuga gutya mu kinyarwanda bisobanura gutya ariko ndashaka kubivuga gutya mu cyongereza. Nujya ubitekereza rero ugasanga hari ahantu ukeneye gukoresha niba cyangwa iyo, ujya ukoresha iriya if. Si ngombwa yuko iyi if rero ari ibanza, si ngombwa rwose pe. Wabanza indi nteruro ushaka, gusa ikintu cyo ukwiye kumenya iyi if ihuza interuro ebyiri. Iyi if ihuza interuro ebyiri harimo icyo twita condition. Tuba dufite interuro ya mbere, sentence ya mbere, kama, tukagira sentence ya kabiri aho dushobora kuvuga ngo wenda cook, kanze twandike nk'ivuga ngo prepare dinner if you get home. Intera avuze ngo utunganye ifunguro rya nijoro ni nko kuriteka. Urabona ko iyi ni sentence 1. Utunganye ifunguro rya nijoro, kama, iyi ni sentence 2. If you get home, nugera mu rugo. If you get home, nugera mu rugo, prepare dinner, utunganye ifunguro rya nijoro bisanzwe. Ni uburyo ugenda ukoreshamo bisanzwe, ukaba wayifashisha igihe ukeneye kuvuga niba cyangwa iyo, cyangwa igihe interuro icyo twita condition. Urabona condition hano ni igihe araba yageze mu rugo. Natagera mu rugo ntabwo aririrwa bikora. Yego, akiri jambo ndashaka kuzaribigisha. Namaze kubigisha ndashaka kuzaribigisha neza. Nabanje kubigisha ikintu bita simple present. Nibwo byakoroha neza ijambo. Ndashaka kuzaribigisha nabanje kubigisha ikintu cyitwa simple present. Nicyo kintu cyane gishobora kubafasha kurisobanukirwa neza bisanzwe. Ni nkuko bavuga ngo if I get a job, nimbona akazi wenda I will live here. Nimbona akazi nzava hano. If I get a job, I will live here. Nimbona akazi nzava hano. Umva ko ari condition, azava ari uko yabonye akazi. Nyine nawe urumva iyo condition irimo. If I get a job, I will live here. Nimbona akazi nzava hano. Wenda ukavuga ngo I will be happy, nzishima, if I win. Nzishima nintsinda. I will be happy if I win. Nzishima nintsinda. I will be happy if I win. Urumva kondisiro niyo kugira ngo atsinde akajya akishima. So homework rero ugiye gukora ni iyihe? Homework nawe kora interuro byibuze imwe
irimo ijambo if, nurangiza uyandike muri comment. Yego, iyo ni homework.